Tubahaye ikaze mu mwanya w'ikiganiro kungahara muhinzi mworozi ndabasuhuje cyane nitwa Jean Chrysostome Habana bakize twinjiye muri uyu mwanya w'ikiganiro kungahara muhinzi mworozi turi ahitwa Gahushi turaza kuganira ku buryo burambuye n'abahinzi baho abahinzi ba kawa abahinzi bamaze kugera ku iterambere cyane bigaragara yuko igeze mu mirima yabo ya kawa urabona ko ni kawa imeze neza kwahera kuri iyi kawa iri ruhande rwanjye urabona amahundo yayo uko ameze ni kawa imaze yatoshye yagiyeho nziza cyane n'abahinzi bavuga yuko iyi kawa iri mu bimwe mu byabafashije mu myaka yabo y'ubuzima kuva kera kugeza uyu munsi ikaba ibinjiza agafaranga yinjiza inoti tubutse mu gihe cyose yaba yeze irabahereza ifaranga ubundi ubuzima bugakomeza cyane bukagenda neza umuhinzi wa kawa akubwira ko kawa ari kimwe mu bihingwa bitanga icyo twita ifaranga ritubutse iyo ribonye season yayo amafaranga abaja yamaze kuhagera ku buryo kuri buri wese uyihinze nubwo byaba ibiti 10 ariko haba ari ifaranga ritubutse aba bahinzi hari byinshi cyane bamaze kugeraho babikesha iyi kawa kugira ngo umuntu yigeze kuri uru rwego bimusaba iki Turabiganira byose mu kiganiro kungahara muhinzi mworozi uradukurikira ku Izuba TV ndetse no kuri Radio Izuba ikiganiro cyo ni kungahara muhinzi mworozi nawe wakungahara watera imbere wagera ku mafaranga ubikesha guhinga kawa turagaruka mu kanya ngende Jean Chrysostome Habana bakize cyo kubana mu kiganiro ndaje nakira umwe muri aba bahinzi nawe ageze ku rwego rwiza mu kanya ndagaruka turi kumwe n'umusaza Turi kumwe n'umusaza twinjiye mu kiganiro kungahara muhinzi mworozi reka atumwemerere ndabona yegereye kawa hano muze ndabona gakawa kameze neza cyane kameze neza amazina yawe bwite amazina yanjye nitwa Mfashingabo Ananiyase Mfashingabo yee Ananiyase nkaba ntuye mu mudugudu wa Kibimba akagari ka Kibatsi umurenge wa Rukira akarere ka Ngoma umuhinzi wa kawa nibindi urahinga ariko ariko ni imyaka isanzwe ndahinga ndi umuhinzi umworozi nicyo kintu kintunga ubimazemo nk'imyaka ingahe ukora kano kazi ko guhinga kawa kuva nko muri 80 uhinga kawa mpinga ikawa nkayikorera n'ubu urareba ndimo ndacyanatera n'uva eh ni amatero watema izi ni intera n'ubu ngubu ndimo ndacyatera rwose eh ubu n'ubwo ni imirima yose urayataka uko bwo tukakira bagaka kuko ikawa ningira kamaro nta kindi wahinga urahinze ikawa ngo kikunyure kuko ibindi urabihinga ariko nta nyungu byaguha nk'ikawa ikawa ushobora kuyihinga ukiyubakira urugo rugakomera ugatuku kubaka ukorora ukabaho neza abana bakajya ku ishuri ntibabure menerivare ugatanga mituweli ugasanga uriho neza umuntu kugira ngo azabone irihundo biraturuka hehe hasi mu butaka biterwa nuko wayikoreye iyo ugiye gutera ikawa icyambere ushaka umurima ukawutunganya wamara kuwutunganya ugacukura umwobo uhagije ugashaka ifumbire ukayitegura wamara kubibona ugashaka ingemwe nziza ubwo ugafata ifumbire ukayivanga n'ifumbire y'imborera ukayivanga n'ubwo butaka ugashyira mu mwobo wacu kuri ufite santimetero 50 kuri 40 mu bugari ugacukura umwobo neza ugashyiramo ifumbire wamara gushyiramo ifumbire ugaterekamo ikawa ibisigaye biba bikureba nka santimetero 40 mu bugari mu burebure 50 niwo mwobo mwiza ushyiramo ikawa ntizahungabane kuko ubutaka buba baramushinjaguye hirya no hino iyo uteretsemo igenda yisanga yisangamo neza rwose nta kibazo bifite nkayishakira isaso nkayisasira singira ikindi nshyiramo kuko igiye kuvanga imyaka ukayivanga n'ikawa nta musaruro ubona kubera ko washyiramo ibishyimbo mu ikawa sukazagira icyo uzasarura washyiramo amasaka mu ikawa washyiramo ibijumba ukavuga ngo uzabona ikawa ikawa ushaka kuyihinga ukwayo yihariye kugira ngo izakwiture nawe ubone icyo waharaniye ko wakigeraho ariko iyo uyivanze nta kintu ubukora uratubwira ngo ikawa kuyikurikirana ni ikintu cyoroshye ariko nanone kiragoye kiragoye kuko iyo iteye ushaka nibizayikurikirana nkanjye urareba ndi umusaza niba mbonyemo nk'amafaranga sinshaka kuyarya zinye nshaka umukozi akanyunganira icyo nshaka nkakigeraho ariko kuko niba nshatse undushije imbaraga ariko nkamuhemba burya nishye ububikoze kuko ya mafaranga ntayashatse wenda nkajya kuyanywera agacupa nkibagirwa ko nateye ikawa ishaka gusasirwa ishaka gushiturwamo ibisambo ishaka kushakirwa ifumbire ubwo ayo mafaranga yabagupfiriye ubusa yaba ari kuri radio na televiziyo arashaka kumenya ngo iyi kawa kugira ngo izamuke ibe
nibyo bisambo uvuze ntago nzi bisambo nzi karabajura ubwo ntabwo bizi ibisambo kera babyitaga guruma guruma eh ariko ni ikintu cyiza dore nk'iki ngicyo ureba iyo kije kikajyaho ubwo ucego ni iki kiba ari igisambo uragitaye kiba ari igisambo kuko iki ngicyo cyo nkikawo Ubwo ngo icyo ni igisambo. Icyo ni igisambo. Naka ndi kubona n'agasambo. Gusa ko ngako kaba kari ku ruhanda kaba nako ni igisambo gukaguraho. Mwakabonye aka ni agasambo. Ubwo nagaza. Ubu iki ni igisambo kinini. Iki ni igisambo. Ukayibogora ikawa ikagira umutwe. Kitwara ikirebo. Iki ngiki gituma ikawa itari uburwanje zanyu ngushaka. Iki kirayicura. Iki kigakura vuba kikayirusha imbaraga kandi iyi ngiyi niyo bokawa ubushaka naho iki gisambo cyo kiraza kikayicura imbaraga keraho nka rimwe ariko kandi igisambo nyine ni igisambo nta kintu kiba kiri bubu ntacyo warira igisambo se ukavuga ngo nguhari icyo uzabona babyita ibisambo uziko uravuze ngo ni ibisambo ndavuga nta bajura bashobora kuba barageze muhano oya ni igisambo nicyo bakita igisambo umuntu wateye ikawa wese umubajije uti igisambo mwikawa yakikubwira yanakikwereka ukoresha ni amaboko yawe ariko ukitwaza isuka cyangwa umuhoro kuko iyo ufite isuka ntiwajya guhinga utitwaje isuka utitwaje isuka wakoresha iki ujya uba ufite isuka ukagira umuhoro kuko niba iyo tugiye kugeza igihe cyo gukata ikawa tuba dufite imakasi cyangwa udukero tukaba ari two dukoresha ariko icyo gihe utabifite ufite umuhoro wawe nawe ubizi usobanukiwe uko ikawa ikorerwa nawe urawukoresha nta kibazo ukayitunganya neza ugasanga ikawa iri ku murongo nta kibaye ufite nk'ikawa zingahe wowe ngiye mfite ubu ikawa 1600 igihumbi na 600 igihumbi ubu se ntuzireba zawe bwite zanjye bwite nyine usarura mu gihe kigeze ubu se ntuzireba yego ntizera kuko zera umwaka umwe undi zigasa naho zisubira kugira zibone akabaraga ariko zirera ariko iyo zatatse zirataka iyo bishobotse nyine ijuru ryabaye ryiza zirera ubwo kuvuga ngo ijuru ryabaye ryiza ku buhinzi bwa kawa ni nk'iki nk'igihe imvura yaguye neza ntihagwe imvura y'amahindu iyo tugushije nk'imvura y'urubura icyo gihe tuba twahombye urubura rukubita ibi bitumbwe noneho iyo bishizeho ugasanga ikawa nta kantu wakuyemo ariko iyo tutagushije urubura ntihagwe imvura y'umuyaga nta kibazo ikawa urasarura ukiyubaka icyo ushaka ukaba wakigeraho tubwire ubu ikawa kugira ngo ihore ifite isuku ikeye imeze neza gutya mukoresha ubuhe buryo bwose butandukanye ni we nyirayo nk'uko nawe wimenya ku mubiri wawe ukambara umwenda ufuze ukitaho ukiyuhagira niyo kawa rero ugomba kugenda n'ibimezemo ibyatsi ukacyufira ukayishakira isaso kandi urareba ikawa isasiye nta kigunda gishobora kuzamo iyo uyikijije rero ibyo byose ikawa isigara ari ikawa nzima ikaguha icyo ushaka ubu ni ukuvuga ngo nk'iyi uba warayitayeho utayitayeho wose wabona iri gusitwa uhereye hasi ukiyitera ukayikurikirana ntubeterere iyo inyongera musoro mushyiramo ni imeze itere NPK iyi rero tuyikoresha mu bigori mufata NPK mukaba ariyo muvangamo ubona ko sori mushyiramo hano mu ikawa kwishyiramo ubugenzo tubwo ni ukuvuga ngo ushyiramo hasi mu butaka hariya hasi dushaka hari udukombe tuzamo utunyanya kuko bita inyanya za sosi tomate noneho ugashyiramo ifumbire ukazengurutsa kwa kundi nakwerekaga agakombe kamwe ku giti ariko kubera ko ifumbire iba nke unarengejeho nta kibazo byaba byiza ubu ushyizeho n'irenze ubivuze ngo aha hantu washyizeho hano hasi nashyizeho ifumbire iki gitunge n'ishyaba gisa gitya iriya fumbire igirira akamaro igitunge cyane kuko ikaba itarabye neza iyo ushyizeho ifumbire yego nayo izana akababi keza ariko iriya fumbire cyane cyane niyo kurera ibi bitunge kugira bikure bise neza koperative yacu kuwa karu iyo mu murenge wa Rukira ariko icyicaro cyayo kiri hano Gahushye n'ibiro yayo niho ikorera niho tugurishiriza umusaruro wacu ntabwo bakubitira mu kadeyi oya ntabwo badukubitira mu kadeyi akaza ntumfite akari kukose nkakisha ikawa tuvuge nk'iki mfite urugo mfite isambu ariko iyo sambu kuyikora nyikoresha udufaranga mvanye mu ikawa mfite abana bari ku ishuri bariga babuzukuru banjye abo bana amafaranga ntanga yo kugira bige nyakura ku ikawa mituweli ntanga nyamafaranga nyakura ku ikawa n'utundi tugomba kugufasha mu rugo umuntu ufite ikawa ubundi yagombye kugira konti wabona umusaruro ukibuka za amafaranga ubonye aho wayakuye ugashaka iki
isasu niko kuzihemba nko kumugora byaruka muhemba ukayisasira ariko iyo maze kuyisasira nawe ugomba kuvuga utejo nzamerane ukagira ikintu nawe ujya kwiteganyiriza mfashe ingabo Ananias numusaza mfashe ingabo Ananias twaganiraga mu kigano kongara muhinzi mworozi wigahushye numuhinzi wa kawa ifaranga ati kuri konti iriho ntimugira ubwoba namwe nimuhinge kawa turagaruka tuganira nabandi Twakomeje n'ikiganiro kungahara muhinzi mworozi ndi Jean Chrysostome mutoki ari kumwe n'abahinzi bakawa muri gahushye ngeza amahirwe ndi kumwe n'undi nanone nawe uratubwira amazina yawe nitwa Zirimwe abagabo Vedasti nkaba ntubuye mu mudugudu wa Kagarama mu kagari ka Kibatsi mu murenge wa Rukira ako umaze nk'imyaka ingahe uhinga kawa ye maze imyaka 17 ubwo mu myaka 17 wahereye ku giti cye nk'ibiti ingahe nge nahereye ku biti 600 ntangira bwa mbere byabanje kungora kuko urumva nyine natangiriye kuri zero kuko ubundi natangiye uhinga nk'izi z'uyu musaza yatangiye na nk'uko nguko rwose ubona aya matere yazo ubwo rero urumva iyo umuntu atangiye guhinga ikawa nta n'ubundi bushobozi bwo kugira ngo uzikorere ntaho uri kubona ubukura kuko nibwo butangiye nyine ariko nkungu nangira urwego ndiho n'ubu ndacyakomeje gutera ariko noneho inkuru ikaba nkuru nizo zimfasha no gukurikirana n'into zomba nkomeza gutera ikaba 1300 ndazifite zera muzehe muri hafi umuzehe urashaka kumusatira ubwo ntago ndi kubaramo byibuze nka 200 nateye uyu mwaka izo ziracyari into ntizirabarwa ubwo ntago urabara ngo uvuge uti 1300 ni zera ziri ku rwego ziri kutanga umusaruro rwose ubundi buri ikawa iyo yakorewe neza uhereye ku myaka 2 nibwo itangira gutanga umusaruro ibiri ubwo rero nuko ngo mu myaka 17 imaze 15 ikaba ndayisarura 15 tuvuge wenda uko umwaka uzamutse umwaka wa mbere nkari ya materi ya muzehe buri hari hasi ikindi kinasabwa kuba yashyiramo niki buriya hari ya ku materi icyo agiye gukurikirana no kubagara akazana isaso kuko ikawa ikunda isaso ubwo rero ku myaka 2 ayisasira izaba yatangiye gutanga umusaruro buri mwaka umwe iba yazamutse yageze ku noneho wa kabiri rwose witangira gushyiraho umusaruro wa mbere ubwo nuko ngo itangira kuzana indabyo n'ibitumbwe bya mbere rwose kuri uwo mwaka inke za mbere zibanza akazibona buriya iyo ikawa imaze kuraba uharanira kuyirinda icyatsi muri yo noneho imaze kuzaho igitumbwe nubundi leta iduha imiti iyirinda icyo bita icyonyi icyo bita gasurira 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 na gasimba kitwa gasurira konona igitumbwe cya kawa bityo icyo gitumbwe iyo yagasurira kakirumyeho iyo bagiye kuyisogongera bwa bwiza bwayo bwa bwatakayinukamo uba mwuka wa ka gasimba ko bita gasurira ubwo rero duharanira ko icyo gitumbwe kibungabungwa mu rwego rwo kugitera uwo muti kugira ngo agasurira gahunge noneho nanone tukongera tukayiha ifumbire y'imborera n'imva ruganda kugira ngo igitumbwe kere neza gifite ubwiza gifite ubwiza ubu tuvugana nka wenda muri ibyo bitufite igihe cyo gusarura iyo season igeze umbwije ukuri ukunda kubona nk'ibiro bingana iki umusoromo umwe ibiro 300 ndabisoroma season irangira umeze ute byibuze season rero ko ntirangira meze ubwo ari muri tore imwe koko ko byagenda kose umusaruro wanje ku byo biti 1300 iyo bya y'ikirere cyabaye cyiza uburi hagati y'ibihumbi 400 na 500 ibihumbi 400 na 500 rwose hagati aho ngo nahembye abakozi nakuyemo aya bakozi ubwo ayo n'amafaranga nyine nanjye nshyira kuri konti ukaba uyabitse ubwo utaye rwose kubera ikawa ariko mwiza ukuri iyi kawa ishobora kuba yarabahaye ifaranga ikawa ikawa rwose mu kuri kwayo nta kindi gihingwa tubona dukuraho ifaranga ku kirenze ikawa nubwo yera rimwe mu mwaka ariko nayo ifaranga ritangiye nyine iraritanga ni ingenga bukungu ngo bisobanuye ko hano muri gahushyi iyo ikawa yeze buri muntu nko cyashaka no kuvuga ngo ikawa yeze rwose natwe ibyo dukenera mu ngo turabyiha tubwiza ukuri ubu buhinzi bwa kawa niki bumaze kukugezaho ubuhinzi bwa kawa cyo bumaze kungezaho bukugeza ubu ndubatse urugo rwanjye rwose mfite aho ntuye mu nzu nziza ukesha kawa nkesha kawa kuko ubwo yabibaye ngombwa ntago ari yanze igikuburwa no gukoropa noneho no kwinjira mu nzu banza gukuramo inkweto niyo bitabaye gukuramo inkweto ubwo nyine uba wizeye ko nta mwanda ufite noneho ubu kugeza ubu mfite abana
biga bageze muri batatu harimo nabari mu masogonderi muri enterina niho ubushobozi mbukuru rwose ubushobozi buva kuri kawa. Kumwe n'umumama nawe twamusanze hano mu murima wa kawa, amazina yawe? Nitwa Murutasate Aisha. Aisha muraho. Muraho. Nige kuvanga salamu aleikum. Wa aleikum salam. Niko, umeze neza Aisha? Eh, turashimira Imana. Mashimira Imana. Njyewe rero impamvu nita kwikaho yanjye kugira ngo impe umusaruro mwiza nanjye nishimira. Nuko nayisanze ifite ibyiza byinshi. Nasanze ari kahwa igomba kunkura ahantu habi naringeze. Njyewe ubwanjye yo ntaza gukunda kahwa. Aka kanya ntago mba nduyu nguyu muri kubona mba ndu umuntu mu busuzuguritse ariko kubera kahwa aka kanya ndashima Imana ko ndu umudamu mwiza ushima Imana nta mfite nabana ndera nashize no mwishuri bararwara nkabavuza nkatanga mitweri kubera ikahwa ikahwa yange rero uburyo isa neza kuriya nyirinda icyatsi nkayirinda igisambo. Igisambo manza kibiba cyane. Igisambo kiratwiba cyane. Kigatuma nagateje kagiyeho katagira imbaraga ngo kagire igitumbwe kigaragara. Nkababara. Ubwo ikawa yanjye nyirinda ibyo byose nkayishyiramo imborera neza nkayikunda. Ndayikunda ikawa yanjye ntihashira icyumweru ntayigiyemo nka kabiri. Bitewe n'ibyiza nyibonamo nuko ituma insange ubwanjye uko uburyo twamenye rero amayeri y'iki gisambo twaje kubona amahugurwa y'umushinga Sustainable Growers baraza baraduhugura nk'abadamu kuko nta bumenyi twe dufite ku ikawa ariko leta yaje kudutekerezaho ituzanira amahugurwa nk'abadamu mu murenge wose baraduhugura abadamu bahinga kawa n'abatayihinga barabigisha abadamu dukunda kawa. Ikawa turayikurikirana ubu ikitwa igisambo ikitwa icyonyi icyo ari cyo cyose kibangamiye kawa mbere y'uko mpumbura mba nakibonye kare nkagikuramo ntabwo gishobora kunjyana namo kuko ntabwo cyamama nta nubwo nanaryama iyo hashize icyumweru ntarakata mu ikawa mba numva mpangayitse bitewe n'ikawa yanjye ibyiza ingezaho ni byinshi. Utarabona aya mahugurwa y'ibijyanye n'uburyo mutunganya kawa bivuze ngo kawa yanyu ntabwo yabahaga umusaruro uko mubyifuza? Ntabwo yadahaga umusaruro uko tubyifuza twese ariko hari abari babizi kuyikurikirana abo babonaga umusaruro ariko abatabizi nubundi bagendaga buhoro nyine kuko nta bumenyi bari bayifiteho ariko aho duherewe amahugurwa twese turakorera kawa. Agasurira ni agasimba uretse kutapfa kukabona ni agasurira gafite amabara ageze muri atatu umukara umutuku n'igitare ni agakoko kaba kagendagendamo harimo n'ikindi gisimba bita inkangabashi ariko icyo twaragikinkangabashi ni igiki nacyo ni igisimba cyo ni kawa nicyo kirayona gihera hariya gitobagura cyagerama hano hasi kigashunga umwobo noneho kigasohora ibintu bimeze nk'ibarizo cyamaze ku mu giti cyahereye hariya horoshye kikamanuka gifumura uko gifumura niko gikura iyo kigeze hano kiba kimaze gukura gitama amagi hasi hano mu nsibo gitama amagi cyamara guta amagi inyuma n'imbere kigasohoka kikaza kikajyamo hano igahita yuma yitakirwanyije ikaho iruma ariko twabiboneye amahugurwa ubaka kanya nta muntu gifite igikoko bita inkangabashi mu gipimo cye ariko udusurira turaba cyabinjiye udusurira ubu nk'iyi ngiyi ibi iyi ngiyi nayo urabona ko yariwe n'agasurira ubaka n'agasurira kayiri karayidoma iyo kamaze kwidoma igiti kirapfa rwose ugasanga nka kari agashami kakuma ugasanga ikawa yawe urayihombye ubu tuvugana akangaka aka n'agasura kariya urareba hano imbere urimo urabireba hari mu Rwanda ni ukuvuga ngo utungutu twasizwemo n'ako gasimba iyo baramutse ubu ni ukuvuga ngo uyiteye ntabwo yakeriye we ntabwo yakera yarangije gupfa niyo uvuze ngo ugiye kuyitunganya uyinywe hahumuramo ka gasurira urakumva kuko nakubwako karanuka niyo kakuguyeho karanuka ariko aka kanya kubera amahugurwa twahawe dufite na koperative igihe cy'igitumbwe batuzanira umuti bakaduterera Igihe cy'igitumbwe gutera imiti ubwo ntabwo mwebwe bibareba twebwe ntabwo bikitureba koperative niyo ibikurikirana kuko bararebye basanga nibajya baduha umuti
hari giye abana bazajya baduca muri humye bakawunwa ugasanga havuyeho impanuka zo gupfa cyangwa se giye bakawumpa nkagena nkawubika singukoreshe kandi nkaba ndi kwangiriza ikahwa ikenewe hirya no hino kira gipimo iyo gisaruye usara nk'ibiro bingana iki kira gipimo kuri season buriya nagereranya wenda nko kuri yangiye nk'umunsi wa mbere dusoroma ntago naburi biri jana irahunduye ntago naburi biri 700 700 Hakura na wanye yabyimbye noneho safa. Yego umva. Kuri uwo nabyimbye rwose, ubunanye mfite ibyishimo byinshi ndavuga nti naho ntasize wandi mborera kubera imbaraga nke iriya sezo nzayishyiramo. Twakomeje n'ikiganiro kungahara muhinzi mworozi ndacyari Jean Chrysostome habana bakize turi kumwe rero n'umuyobozi muri koperative navuga ngo ni vice president wa koperative mu kiganiro kungahara muhinzi mworozi turi ahitwa Gahushi aho turi mu murima w'ikawa murabibona ko iruhande rwanjye dore n'ibiti na kaseho kuko nabonye ibi byarumye ubu murakoze nanjye nitwa abantu bakize Siriyake turanitiranwa turitiranwa bazina wanjye nkaba ari vice president wa koperative kwa Karu mu murenge wa Rukira ubwo rero kugira ngo uduti tube gutya biterwa n'imbaraga nke z'igiti bituruka ku ifumbire iba yarabaye nkeya ku giti dushami tukagenda twuma nyine urabibona aho tuba twarumye bisaba ngo umuhinzi agenda abyitaho igihe twajeho adukureho mu kigano kongahara muhinzi mworozi ku izuba TV na radio izuba ngenda cyari Jean Chrysostome habana bakize turi mwikawa neza indani mu murima w'ikawa w'abahinzi ariko tugaruke kuri iki kintu bajye bavuga ibintu byinshi ariko kugira ngo umuhinzi mwihurize hamwe ubundi mbere umuhinzi yakoraga wenyine wakawa ariko ubu gutekereza kwihuriza hamwe biri mu byatanze uhe musaruro murakoze kugira ngo ubukano kanya tugezeho ubu ngubu abahinzi umuhinzi akiri umwe byaragoranaga kugira ngo abone umusaruro bitewe n'uko nta mahugurwa yabonaga nta bafasha myumvire bazaga kugira ngo bamuhe amahugurwa kuko nta koperative yari ihari ariko ubu ngubu kano kanya aho koperative yaziye dusigaye tubona amahugurwa menshi banafasha myumvire bakaza bagahugura abantu bakamenya uburyo bagomba gukorera igihingwa cya kawa bakabonera imiti ku gihe ifumbire ikazira ku gihe igihe rero wasangaga ibintu bikorerwa mu kajagari habamo abamama benshi ariko nta bamama bakibaho baza kumama kawa yisoromerwa aho bita ku masite igatunganirizwa ahantu hamwe ikagemurwa ivuye kuri site umuhinzi agahita afata ifaranga agahita atangira gukirigita ku ifaranga ikawa nziza yarabye mu kwezi kwa cyenda ukuntu mutasuko w'imvura imvura itasutse ikawa nibwo itangira kuraba naho nk'ingi yarabye kuri iki gihe iyi nta kamaro ko ifite iyi ngiyi nyine niya indi isigaramo nyuma bazita inshagasha niko ubundi bazita ikawa rero nziza yarabye mu kwezi kwa munani kwa cyenda imvura ikagwa ikabonera igihe neza imvura ikagwa iyo imvura iguye neza atari nk'iki gihe twayibuze imvura yabonetse ikaba iraba gatatu irabye gatatu nibwo tuba twizeye ko dufite umusaruro ariko nk'ubu ngubu twabuze imvura ikawa yarabye kabiri twabuzemo imvura yo kugira ngo irabe ubwa gatatu umusaruro ni yo mpamvu uzaba mukeya umusaruro ni mukeya kuko ntabwo zarabye neza nk'uko byari bikwiye imvura yabaye nkeya cyane none gutera uwo muti ubwo mutera mu gihe kingana iki mu gihe cyaryari mu kwezi kwa 11 nibwo dutangira gutera imiti mu ikawa twamara gutera imiti mikawa ubwo n'ifumbire biba bijyana iyo ku muntu wese uri muri koperative abasabwa iki kugira ngo iki giti iyi kawa ize kumuha umusaruro icya mbere asabwa ni ukuyishyiraho ifumbire akayitaho akayisasira nubwo gusasira bisigaye ari imbogamizi bitewe nubwo no kubona ibyo gusasiza bitakiboneka neza ariko iyo wayisasiye ukayiha ifumbire ahasigaye igaterwa umuti nta kindi kiba gisigaye umusaruro ugomba kwiyongera ukaba mwinshi ibi bintu byitwa ibisambo se n'utudusurira n'ibindi numvishijemo kugira ngo umuhinzi azabimenye hari abatabisobanukiwe benshi babyitwaramo bate abahinzi bamaze kubisobanukirwa cyane kuko bagenda babona amahugurwa hanyuma n'abatarabimenya tugenda ducamo tukagenda tureba kuko iyo turi gutera umuti tugenda tureba ahari ikibazo
twese ntago dutu ntago ari abagenda batera bonyine natwe abayobozi tugendana nabo tureba ngo ese ikawa ikeneye ikirabura iki tukagenda tureba ahari ikibazo tukagenda tugikosora uru rushishi nabonye ruba ruyimo hamwe na hamwe rwaturutse kuki ubushishi rero nabwo urebye biraturuka ku kuzisasira hari igihe bazisasira bakazizegerezaho ubwatsi iyo wegerejeho ubwatsi ubushishi buraza bukazira mu bwa bwatsi bugahita butondera kiriya giti ariko iyo bateye umuti neza urebye nko mu iminsi tuvuyemo dutera imiti ubu ntago bukirimo cyane kuko hantu hose bagiye twagiye tuhatera umuti ikawa kugira ngo ibisa gutya ni uko hari koperative koperative iyo bitahari ntago ikawa ibisa gutya ubundi wasangaga ifumbire bayifata bakayijyana mu bihingwa byabo mu bishanga mu mbuto ukuntu ariko ubu ngubu aka kanya koperative dutanga ifumbire uyu munsi tukanakurikirana ejo tugakurikirana niba iyo fumbire wahawe yagiye ku cya gihingwa iyo ifumbire rero yarangije kujya ku gihingwa ni nayo mpamvu umusaruro ugomba kwiyongera ku buryo icyambere n'iyo fumbire no gukuramo icyatsi ubungubu nta muntu ugihinga mu ikawa ubundi bahingagamo imyaka iyo ari yo yose bahingagamo ibirayi bagahingamo ibishyimbo ubikawa yose isanga isasiye nta kibazo na kimwe kifite icyo umuhinzi asabwa ni ukuyitaho akayitaho akamenya ko ari igihingwa gitanga amafaranga usibye no ntaho amafaranga y'ikawa atagera ikawa itanga amafaranga kuri buri wese yaba uyifite n'utayifite utayifite iyo zeze araza gusoroma akabona amafaranga nawe akaba umunsi akabaho neza nawe ukagira icyo ushyira ku mvugo ubwo rero icyo umuhinzi asabwa ni ukwita ku ikawa akayikuramo icyatsi akayishakira isaso gusa harimo n'imbogamizi zo kubura twa dusikateri two kugira ngo babone uko bica ibyo bisambo kutubona biba bigoye n'udukero biba bigoye kugira ngo tuboneke naho ubundi mudukura hehe ni uko twigurira ntaho turabona batuduha nk'inkunga iyo umuhinzi afite yumva agakeneye ashakisha inzira zo ku buryo yajya ku iduka akakigurira karahenda urebye ntago duhenda cyane ariko ku muhinzi ntabwo biba byoroshye kandi numva mukirigita amafaranga no kugira ngo tubone no kutubona hafi cyane ntabwo tuboneka oya ntabwo kawa wayivaho ahubwo ni ukongera tugatera ikawa tugakomeza gushishikariza n'abandi abantu muri iki gihe hari ikibazo dufite mu rubyiruko ikawa mo turayisanga n'abasaza bafite imyaka ikuze mu rubyiruko ntago bitabira guhinga kawa nicyo kibazo gihari imyumvire mu rubyiruko ni mikeya usanga bashaka gukora ibyihuta bitanga umusaruro vuba bwangu ariko ikawa kuko guyitera nawe urabibona bisaba gutegereza iminsi ntago wayitera uyu munsi ngo ejo bundi uzasarura ubwo rero urubyiruko bashaka ibyihuta niyo mpamvu tuba tubashishikariza tugenda dushishikaza kugira tubashishikariza kugira ngo nabo bitabire guhinga igihingwa cya kawa kuko urebye nicyo gifite amafaranga kurusha ibindi byose arakoze cyane ni visi perezida wa koperative mu bahinzi ba kawa hano igahushye twaganiraga turagushimiye cyane murakoze namwe turabashimiye murakoze cyane abo twaganira mu kiganiro kungahara muhinzi mworozi yigendi Jean Chrysostome habana bakize nk'uko mwabikurikiranye muri kiganiro twaganiriye na benshi mu bakora ubu buhinzi bwa kawa ahitwa igahushye ni mu murenge wa Rukira turi neza ku musozi w'igahushye hejuru aho ariko twagiye ni munsi gato cyane ahantu hahingwa izi kawa ariko nabonye aho bazihinga ni henshi cyane urajye ureba hari n'ibyapa byinshi bagiye bashyiraho ku aho bagiye bashyira uturima tw'icyitegererezo twa kawa bamaze kugera ku nzozi z'ibyo bari bakeneye kwifuza cyangwa se bifuzaga ubu tuvugana amafaranga barayafite kubera kawa nawe ushobora guhinga kawa ukinjiza ifaranga ibintu bikagenda neza cyane abati mfite ibiti 100 n'undi afite ibiti 100 igiti cyarashishe kimeze neza cyane n'iki gitubona iruhande rwanjye nkeguye gutya urabona ko indani muri cyo harimo ikawa nyinshi cyane zararabye zabaye ibitumbwe byiza cyane mu minsi mike aratangira gufata ku mafaranga ikiganiro cyo ni kungara muhinzi mworozi tinyuka uhinge ukore ubundi iterambere nawe urarifite rubyiruko mwumvise ko bavuga ko namwe guhinga kuri kawa byabahereza ifaranga mbifurije iterambere ryiza aho muri hose iyi kawa ni yera sizeni yageze nzabasura bari gusarura
ndi Jean Chrysostome haba nabakize uradukurikira ku Izuba TV ndetse no kuri Radio Izuba iterambere ryiza ku muhinzi wese aho uri hose ifaranga shaka konti ushyireho ubundi uteganyirize ejo hawe hazaza nakagaruka mu kiganiro.